Baye kaze bakunze musika Boss Empire kanizera ko mumeze neza. Turi ku cyumweru cya mbere naho. Turi ku wa mbere wa 2026. Ubwo rero mbifuje kugira intangiriro nziza z'icyumweru. Dutangiye nyine uyu munsi nkomeza kubabwira ati mugire imirimo myiza kandi mukomeze muhirwe mu mirimo yanyu ya buri munsi. Nge nk'ibisanzwe tugiye kubana muri iki kiganiro ni Valente. Nyaboneka like ni y'ingenzi. Like ni ingenzi, sharinga nyaboneka niba bishoboka, subscribe nayo ni ingenzi cyane. Nuko bakunze musika Boss Empire basaba kudushyigikira mutwandikira kuri nimero iraho hasi cyangwa se mwinjira kuri WhatsApp. Hariyo nimero iraho hasi nayo ifite WhatsApp. Hari na link ya WhatsApp iraho hasi ntacyo bitwaye rwose. Ushaka kudushyigikira uratwandikira nta kabuza da. Nta mategeko abihana rwose uko waba umeze kose cyangwa se uko waba wishoboye kose. Nuko bakunze musika Boss Empire intambara makuru yahere mu ntambara zirimo kubera hariya za Fizi. Hariyo intambara ariko iri kuba hagati ya Wazalendo ubwabo. Aho bita muri Misha. Hanga muri Misha rwose abaturage barimo guhunga bagana muri Fizi centre. Ubwo rero sindi kumenya ibyo bari gupfa ariko byanze bikunze ashaka kuba hagarutse mu cya kibazo cya barriere cyo gufunga ama barriere kuko numvise babyita ikamba. Nubwo ikibazo kirimo rwose. Ubwo rero nyaboneka mu ibihe bitoroshye sinzi impamvu nyine bagomba kuryana kandi wari bugasanga ni Wazalendo bakomakomeye bafite amazina remereye barimo Ngoma Nzito barimo Wazalendo bayakutumba. Ugahita usanga niwe buri kuko nabonyemo ni Wazalendo wa Biroze Bishambuke niho nabonye. Ubwo rero hari muri Fizi abaturage barimo barateseka. Reka mbivuge nyine sinkajye mbivuga bamwe bagiye ucyo ngo bandakarire ngo navuze ngo ibitego ngo inkuru zigira oya na makuru ari ku mirongo y'urugamba kandi umuturage ari burimo ko habubarira kandi nyine birangira bituganishije ku ntsinzwa rega. Birangira bituganishije ku ntsinzwa yaba ari ibintu bitujyana ku ntsinzi se yari kubona ari ariko byose birangira FRDC cyangwa se abarwanyi rwa FRDC batakaje kubera amakosa nk'aya ngaya tutaba twavuze kandi abayabayeho rwose pe. Nuko rero hari muri Fizi ibintu ntibyoroshye. Abaturage barimo guhungira muri Fizi centre ku bwinshi. Ubwo nabonye rero Wazalendo bakuru batangiye kubyinjiramo wenda ubwo biri buze gukemuka ahangaha muri Musha. Ubwo rero bihagaze bite? Hari ubugambanyi nyine burimo kuvugwa hari muri FARDC. Hari ubugambanyi burimo kuvugwa muri FARDC rwose. Abantu barimo kugambanira igihugu cyabo ariko nanone amafaranga uwitwa Kazembere arimo kubahereza ni amafaranga menshi. Ni ifaranga rifatika rwose ku buryo ki nawe wari gushyira imbere ushobora guta ubwenge. Ubundi umusirikare agomba kuba yaratojwe ku buryo ki kurangazwa n'ibintu bya hato na hato bitari mu nyungu z'igihugu cyangwa se mu nyungu z'umuturage bitagomba kumurangaza. Ariko biratangaje ku bakongomani kuba bagira gutya byo bikabarangaza by'umwihariko muri FARDC. Nano rero hari iminsi yashize tutabagezaho ibiganiro murabyibuka ariko imwe muri iyo minsi ngira ngo ni ku itariki 2 nibwo Kazemberere yari muri Uvira. Kazemberere yari muri Uvira ku itariki ya 2 Joseph Kabila dukunze kwita Kazemberere yari ari muri Uvira ari kumwe n'abananga ari kumwe n'abandi bantu batandukanye n'izindi mbeba za Sarambwe zitandukanye bari hariya muri Uvira. Ahangara ni ku itariki ya 2 z'ukwa mbere 2026 ejo bundi rwose. None rero ubwo bari hariya muri Uvira baje kugira gutya bahura n'umwe mu basirikare bakomeye ba FRDC. Baje kugira gutya bahura n'umwe mu basirikare bakomeye ba FRDC. Kazemberere asaba uwo musirikare wa FRDC ko bagomba kuzatanga inzira igana hariya za Baraka no muri Fizi hose muri rusange bakabwira Wazalendo bagatanga inzira bakava mu misozi bagasubira inyuma bagakora icyo bita repli strategique. Ubwo rero izo mbunda Kazemberere yasabaga ko zagombaga kwinjira kuko yasabaga inzira y'imbunda. Kazemberere
yari yavuze yuko ari imbunda zigomba kwinjira zikava muri Uvira zikajya muri Baraka, akaba zigomba kujya, ariko izo mbunda zikitirirwa iza FARDC kuko wazalendo bo ntabwo bashobora kubona ububiko bwa FARDC, bategereza intwaro cyangwa se babitegereza imbunda FARDC nizo kubahereza. Ubwo rezo mbunda zagombaga kuva muri Uvira ari za M23 RDF zikinjira zikajya muri Baraka. Already zarinjiye, ahubwo siza muri kubivuga nko bitabaye, zarinjiye babigenza gutyo ko babiganiriye. Ariko muri icyo kiganiro uko byagenze, Joseph Kabila ubwe rwose, uyu musirikare ukomeye wa FARDC utavuzwe izina rwose muri perereza ryakozwe, yahawe miliyoni n'ibihumbi 800 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivuze yuko Kabila afite amafaranga arenga biliyoni hafi 30 z'amadolari abitse mu makonti hirya no hino. Wenda bari babariyemo n'imitungo, reka dufate wenda 20 ziri cash, reka dufate 20 ziri cash, andi yose bucumi izindi zisigaye ziri mu mitungo yiwe. N'umuntu Joseph Kabila afite amafaranga menshi cyane, nandi yo yibye Kongo arayisahura neza ayisiga ku buce. Ubwo rero muri kumva rero uyu musirikare wa FARDC yaje guhabwa miliyoni n'ibihumbi 800 kugira ngo intwaro za RDF zizave muri Uvira zimanuke zijye muri Baraka, ariko zizagenda ari nkaho ari za FARDC barimo gukora repli strategique. Byabereye hara muri Uvira rwose ku itariki 2, ku itariki ya 2. Aya makuru rero yaje kujya hanze gute? Aya mafaranga iyo bayatanze gutyo ntabwo aribwa n'umuntu umwe, birumvikana agomba kuribwa n'aba FARDC bose. Hari abafata 30, hari abafata 50 bitewe n'urwego uriho nyine, abandi ari n'abafata n'ibihumbi 2 barimo kubwira ati gura icupa ry'urwagwa, birashoboka cyane. Noneho rero bya bihumbi 800 urumva ba Joseph Kabila yari yatanze miliyoni n'ibihumbi 800 abihereza uwo mushefu utavuzwe izina, tutari kumenya uwo ari we. Nanjye ntabwo tumuzi izina nyine, ubwo nanjye nta wundi buvuge. Uwo mushefu yaje kugira gutya, afata ibihumbi 800 abihereza undi musirikare wa FARDC ngo agabure na bagenzi be, kugira ngo nyine bazakora icyo bita repli strategique, ariko intwaro bazasigaye bazihishe hehe muri Baraka kandi na RDF kabimenya. Ubwo rero uwo ngo wahawe ibihumbi 800 ngo agabure na bagenzi be 8, niki inkuru ivuga rwose 8. Yarebye aravuga ati aya mafaranga se ndayabahereye, reka ndebe uburyo nyagenza. Afata byo ibihumbi 800 by'amadolari, apana by'amanyarwanda, by'amadolari. Ntutangare rwose, ntuwumirwe ngo navuze ati nibeshye, oya ntabwo nibeshye. Afata byo ibihumbi 800 ngo by'idolari, umusirikare muzima abikubise umufuka arirukanse ahungiye muri Tanzania. Ahungiye rero muri Tanzania, niba bagenzi babo bavuze ati umwana w'Isharaturiye, reka tuburiwemo byose simbizi. Byaje kurangira batanze amakuru yuko hari umuFARDC uri gucikira muri Tanzania. Ubwo rero ikintu ntaramenye niba bamufate ku butaka bwa Tanzania bakamugarura muri Kongo, niba bamufasha ataragera muri Tanzania, hagati aho ngo habayeho ugukorana kw'inzego kugira ngo babashe guhita bamufata aragaruka. Cyakora video y'uwo ngo nayibonye, nubwo nagerageje ikoranabuhanga ryanjye riciriritse ntanga kugafata bikanga, ariko namubonye rwose barimo kumuhondagura, bamugize umukungugu, aho bagiye guta ko bamujyana Kinshasa akajya gufungwa n'abandi bose. Uwo rero urumva yuko kutumvikana kwabo byabaye nk'abandi ngo bubatse ngo niba ari umunara wa Babylon bikarangira batavuze rumwe. Muri Bibiliya byarangiye batavuze rumwe. Bano babunye ubwinshi bw'ibifaranga Kazembere arimo kubahereza, bararyana hagati yabo nk'iseneni, birangira batanganye hagati yabo. Icyo kwibaza se, FARDC za ntwaro RDF zavuye muri Uvira zikajya muri Baraka zabashije gufatwa cyangwa ntizirafatwa? Nta makuru yanjye mbifiteho.
gusa zari zagezeyo rwose, zari zagezeyo. Igisigaye nuko aba RDF bavuye mu Rwanda kwa kundi kwabo bisanzwe bagenda bigamba ngo barafashe tombe twari kuzajya kuba twumva ati bageze muri Baraka byarangiye. Kandi amakuru mfite nuko muri Fizi nubwo turimo kuvuga ati Wazalendo barimo kurwana hagati yabo, ariko muri Fizi RDF yamaje kugerayo rwose. Ayo makuru nabonye ku munsi w'ejo, umuntu arimo kumbwira ati afite ibimenyetso simusiga yuko RDF irimo kumanuka muri Fizi, ambwira n'iby'ibyo bitwaro kandi biteguye gutangiza intambara yo kwinjira muri Tanganyika. Ubwo nimvuga Tanganyika mata mwumva Karemi, ubwo bari buze kujya Karemi basize u Burundi, biri buze kugenda gute? Gusa iyi minsi irangahe imbere ibintu birakomeye cyane bavandimwe bakunze Musika Boss Empire. Mutube hafi kandi mudusengere nyine, ibiganiro nk'ingibi bikajya bihagarara kugira tubashe kubiganiraho umunsi ku wundi. Le plus strategique ntiyabayeho kubera ko bashefu bose bakiriye ayo mafaranga uwo nyine bafashe. Akavideo nikankundi ndaza kugashyira muri groupe ya WhatsApp, ndaza rwose kukabasharinga muri groupe ya WhatsApp by'umwihariko abumvira ingara maraza kubyumva. Abumvira ingara rwose muraza kujya kunumvishe bivugira iringara gusa rwose ari yo barimo bivugira. Ubwo ushobora kuba abakatange, birashoboka cyane kuba baremeye ari amafaranga no kwemera diri nk'iyo ngiyo. Buriya ngo cyo kintu cyabaye kuri Ciwewe, attention cyo kintu cyabaye no kuri Ciwewe bamuhaye amafaranga menshi cyane, ngira ngo akika kuri miliyoni 20, aba oblige yo kuyafata. Kuko aramubwiye ati urahitamo Ciwewe, urahitamo ufata amafaranga tuguhaye udufashe urugamba, turabizi neza ko bazagufunga, ariko niba gufunga ntacyo bitwaye, tuzajya mu biganiro na leta ya Kinshasa, kuko leta inkotanyi zifite ubwenge, barabizi ko Kinshasa iki gifite perereza ntabwo ari yindi ya Joseph Kabila, ntabwo ari yindi ya Joseph Kabila rwose. Ubwo rero Ciwewe baramubwiye ati fata amafaranga, numara gufata amafaranga udufashe urugamba, niba ramuka bagufashe bazagufunga, twebwe tuzaza tugufunguza. Ubwo rero Ciwewe baramubwira ati nidufata igihugu uzajya ku mwanya wawe uwo Tshisekedi yari yamuhaye urenze cyane, cyangwa se tunagushyire ku wundi mwanya wo hejuru cyane wowe wifuza mu gihe sawa tumaje gufata igihugu, cyangwa se uhitemo wonge kuturwanirira ugume ku ruhande rwa sobuja wawe Tshisekedi, nidufata igihugu tuzakurase nk'abandi bose. Ciwewe rero yareba akabona RDF mu 23 ifite imbaraga na bya bikabyo byabo ngo bafite ubwirinzi, ari nta kintu kirimo. Ciwewe abarashutswa amafaranga barayari, inzego z'iperereza ziri kugaragaza ko Ciwewe amafaranga yarayariye nibyo. Ubwo rero Ciwewe arafunze, ariko Ciwewe afunze ariko ari kwisezerana ry'uko RDF mu 23 binyuze mu masezerano yo muri Qatar, Ciwewe nawe ari mu mfungwa zigomba kuzafungurwa yuko bazamushyira kuri liste leta ya Kigali, ubwo yihishe mu cyitwa AFC mu 23 igomba kuzamushyira kuri liste y'izindi fungwa zose zigomba kuzafungurwa. None bagize ibyago, Perezida Tshisekedi ibiganiro bya Qatar yabifunze nta kigezweho. Mwabonye ko imbeba za Sarambwe ubwo bari hariya kwa cya kigo cyabo cy'imyitozo, bariho bavuga yuko ngo aba FARDC bashaka kujya muri FARDC, abasirikare babo bashaka kujya muri FARDC bashobora kwiyandikisha hanyuma HCR kazi kabafata ikabajyana, cyangwa se MONUSCO. Ariko bira nuko beshya, biba bigamije kwica, birimo ubugambanyi bukomeye cyane, ntabwo byakunda. Ariko nyine ntabwo byagomba gushaka guhisha amaso Kinshasa kugira barebe yuko ayo masezerano yakubahizwa, ariko Tshisekedi byararangiye amaje kuyafunga. Nta bintu bya Qatar bamaze kubona yuko nta musaruro wabyo, kuko Tshisekedi avuga yuko we kuva igihe byabereye nta musaruro yigeze abibonamo, kandi yari awiteza ariko ntawe yigeze abona. Nuko rero amasezerano yase akahagarikwa. Ubwo rero Ciwewe abariwe n'imbwa nyine, bari muri gereza rwose,
inkotanyi ziri aho ngaho zigaramiye rwose kubera kumutera ubwoba gusa nawe akabyemera umuntu w'umusirikare muzima. Ahubwo Shefu Frank yararitamiye rwose, byo nta banga ririmo. Bamwizeza yuko nubwo Tshisekedi yamufunga bazamusaba muri za mfungwa zabo bari barimo basaba muri Qatar. Cyo baravuga ati mfite amafaranga niyo nafungwa bazansaba, ni umusirikare ntiyatinya gereza nibisanzwe. Basi n'abasirikare nabo rero nuko nguko byagenze. Muri ubwo bugambanyi muri FARDC ko bihagaze bakunze musika Boss Empire. Ubu rwose Kazembe rero yifuzaga yuko nibura bizajya gushika ku itariki bitazarenga nibura itariki 10 batarinjira muri Baraka no muri Fizi Centre na Baraka Centre. Cyaje cyifuzo cyabo gikomeye cyane. Ubwo umugambi wabo watahuwe, sinzi niba biri bukomeze, ariko dukomeze turebe biri buze kurangira ute. Gusa kuri ngewe mbona nta kizabuza inkotanyi gukandagira muri za Karemida. Kubera intambara ni y'ubuhanuzi ko byagenda kose. Nabo FARDC ndi kubona ahangaha. Nuko indi ntambara rero irimo kubera muri Kamanyora, naho hari y'intambara. Nanga hari y'intambara. Ubwo rero ubwo tuvuye muri bibazo, reka turebere hamwe ibirimo kubera hariya muri Uvira. Hariya muri Uvira mu by'ukuri ibice byinshi biratuje. Rwose narinze ninjira muri studio ku isaha y'isa 3 zirenga. Amakuru ufite ari kuva muri Uvira nuko nta bice birimo intambara rwose pe. Mu misozi ya Uvira ndetse no mu mujyi wa Uvira haraye habaye gukozanyaho ku munsi w'ejo nijoro gusa, ku munsi w'ejo ku cyumweru mu masaha y'umugoroba y'ijoro nyine haraye habayeho gukozanyaho. Haraye gukozanyaho hariya muri Uvira. Ariko mu iki gitondo nta ntambara, nta masasu arimo kuvugwa muri Uvira. Noneho rero icyingenzi dushobora kumenya, iby'ingenzi dushobora kumenya hariya muri Uvira, dushobora kwibaza ati Uvira wazalendo bari hehe? Wazalendo bari hehe muri Uvira? Ese imbeba za Sarambwe RDF zo ziri hehe? Reka tubirebere hamwe rero. Hariya bita mwabira bice by'ingenzi bita Kagogo ndetse n'ibice bita Katongo, usubiza muri Fizi. Usubiza muri Fizi bya bice byose bifitwe na wazalendo na FARDC. Bya bice bya Kagogo, Katongo, usubira inyuma hariya hose muri Fizi nyine hose hari mu biganza bya wazalendo ndetse na FARDC. Urumva rero ku munsi wo kuwa gatandatu RDF yagerageje gutangiza ibitero kuri wazalendo ndetse na FARDC, ariko ibyo bitero byaje kurangira nibura abasirikare bari hejuru ya 40 ba RDF batakikarije ubuzima, abandi 10 bafatwa mpiri rwose, bahita ko bajyanwa mu Kisangani delegate. Murumva yuko rero gahunda ya RDF y'igitero cyabaye kuwa gatandatu yari kugira ngo bisubize bino bice bya Kagogo, Katongo ndetse na bya bice bya bindi bigana muri Fizi, byose babasha kubyisubiza. Ntabwo rero byabahire kuko basanze wazalendo bacanye ku maso, bameze neza cyane nuko bihagaze. Ubwo rero imbeba za Sarambwe zirahagana he? Imbeba za Sarambwe ziri aho bita Kabimba. Ariko andi makuru tugomba kumenya, mu by'ingenzi tugomba kumenya nuko hano Kabimba iri muri Uvira nyine mu mujyi wa Uvira. Intwaro zari zihari ziremereye za gisirikare, bira bita artillery zari zihari. Uyu munsi zahambiriwe mu iki gitondo, bazisubiza inyuma bazijyana hariya Karundo, hariya ku cyambo cya Karundo. Hano Kabimba na Kosori basiganye intwaro zabo zoroheje z'amaboko n'iki, ariko za ntwaro zindi nabonye bamanuyo na za anteni zo kugira ngo barebe drone igihe ziri buzire, igihe suko ishobora kuza zo gutrackinga za tracking devices zabo. Nabonye byose babijyanye hariya kuri port ya Karundo nyine ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika, niyo babijyanye.
ubwo rero murumva yuko ibintu bimeze nabi n'ubundi, nubwo hari umutuzo ariko ibintu bimeze nabi, kuko Wazalendo ntabwo bari buze kwemera yuko RDF iri bukomeze kwisuganya bo bari kureba, ntabwo Wazalendo bari buze kubyemera rwose. Hariya Karundu ubwo isani sa dushobora kumva intambara ikomeye cyane, nubwo bivuga yuko Colonel Michel nawe yamaje kurya amakotanyi, niba kiri hariya simbizi, niba kiri hariya muri Fizi simbizi, ariko ubwo reka dutegereze turebe uko biri buze kugenda. Ikintu rero gitangaje, Wazalendo bari hano muri Uvira, Wazalendo bari hano muri Uvira buriya bo bavuga ko Michel already byararangiye, noneho bigatangazwa Ngoma Nzito we arimo gushyigikira Michel, avuga yuko rwose nako umuvugizi wa Ngoma Nzito Wazalendo wa Biroze Bishambuke bo bagahamya neza ko nta kibazo cya Michel, ni ikibazo cy'igihe, igihe kizatubwira bakunze Musika Boss Empire. Murumva yuko Wazalendo bari hafi y'umujyi wa Uvira rwose, kuko ni intambara yabaye ninko yabereye mu mujyi wa Uvira, intambara yari ibaye ninko yarayibereye mu mujyi wa Uvira rwose. Wazalendo rwose bashobora gukora akantu ka patrika bakinjira muri Uvira centre rwose, nta kibazo pe. Uvira bayirimo fe turebye, ariko birabasaba nyine kurwana bakifata mu buryo buri officiel, apana mu bintu byo kugenda urunguruka kandi urimo utembera iwanyu, urimo utembera iwanyu, ntabwo byaba ari byo rero. Nuko rero bihagaze bakunzi ba Musika Boss Empire. Kanise rero mwumvise aho Wazalendo bari, aho imbeba za Sarambwe ziri, ndetse n'ikiri gukorwa. Imbeba za Sarambwe zatangiye kwisuganya, zasubije artillery zabo hariya, ndetse bikavugwa yuko hari amakuru arimo kuvuga yuko rwose yari ku mupaka wa Kavimvira naho ibintu bitoroshye. Imbeba za Sarambwe zishobora kuba ziri kwatega ibintu. Imbeba za Sarambwe yari ku mupaka wa Kavimvira, umupaka wa Kavimvira ubwo ni umupaka w'u Burundi na Uvira. Naho ngo hari ibintu birimo kubayo, turibuze kumenya ari ibiki biri kuba hariya, turibuze kumenya ari ibiki. Akarere karashye ko byagenda kose. Nabonye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi arimo gutakamba avuga ati ati nyabuneka ibyo bintu by'amasezerano twirirwa dusinya bitari kugira ikintu biri guhindura ku butegetsi bw'i Kigali babashe kwisubiraho, ntacyo biri buze kugira gute, ntacyo biri buze kumara. Okay, reka tutegereze turebe. Ariko murumva yuko akarere k'Ibiyaga Bigari kicariye ikirunga cyenda guturika abavandimwe, cyane kabisa cyane. Ngo inkotanyi nishaka kuva ku izima ntibishoboka, razima zirwane, kuko nizisubira inyuma ibyaha bakoze mu nkiko miliyoni zirenga 20. Trump we abashinja miliyoni 10. Trump abashinja miliyoni 10. Kuguma muri Kongo ni ugusuzugura Trump, gutaha ni ukujya mu nkiko. Ubwo inkotanyi zaho ngaho nyine ziri hagati nk'ururimi byaziyobeye, zicira akaryoshye, zimire umuriro. Nicyo kibi nyine cyo kuyobora udafite umuturage. Kandi mbabwiza ukuri, impinduka zigiye kuba mu karere k'Ibiyaga Bigari, amaleta azasavayivinga ntayubakiye ku muturage. Ntabwo ari abafite ngo ibitwaro bya gisirikare biremereye, oya, abubakiye ku muturage, abo leta zabo zibakiye ku muturage, aho connection yabo ifatikanye n'umuturage gutya, nk'abarundi bazasigara. Simbona Evariste Ndayishimiye ari cyo yabaye, ntacyo rwose. Simbona ari cyo Ndayishimiye yabaye, kuko Ndayishimiye abarundi yamaje kubacengeza mw'iriya ntambara nkuko Kisekedi yamaje kubikora mu bakongomani, ku buryo Ndayishimiye yabwiye abarundi ati twagiye hariya. Babasore b'abarundi babita gutera imbonera kure, n'ibishwi by'inkona n'inkona byose, akavuga ati twagiye. Kano karere k'Ibiyaga Bigari nta wabashobora. Byo kuvuga ngo ufite amafuta amadege, reka baguhubuzamo nibuye cyane kabisa. Noneho rero bakunze Musika Boss Empire, tugaruke ku ifatwa rya Nicolas Maduro. Iri fatwa rya Nicolas Maduro ni igikorwa cy'iterabwoba mu by'ukuri. Ibintu biteye isoni gufatwa kuri ya mugabo, kubona umuntu azakinjira mu rugo rwawe
imbere y'abana rwose akagutwara gutyo gusa n'umugore wawe mwese agatwara. Ubundi nyine birabujijwe mu mategeko mpuzamahanga biriya bintu birabujijwe. Ariko nyine hari icyo byongeye kwerekana, byongeye kwerekana za mbaraga za Amerika yongeye kwerekana za mbaraga zayo. Ubundi hari hashize iminsi turimo kuvuga ati, si iminsi gusa, imyaka yarishize turimo kuvuga ati Amerika ntikiri ya yindi, haje ibindi bihangange ku isi, tukavuga Ubushinwa, tukavuga Uburusiya, tukavuga za Irani, haje ibindi bihangange, ntabwo ari Amerika yonyine ikivuga. Ariko Amerika yongeye kugaragaza yuko iracyari Amerika nyine. Ya ntare banza yari yaranyagiwe tukagira ngo ni ipusi, none kuba yongeye kuba intare. Kubera ikindi kubivuga gutya, mureke turebe rero bino bihugu byo muri BRICS. Bino bihugu byo muri BRICS nyine babyeretse yuko biracyafite akazi ko gukora. Niba bidashobora gutabara umuntu nk'uriya nka perezida wa Venezuela wo ku rwego nka ruriya, bakaza bakamutwara gutya gusa, kubera ko BRICS nyine iracyafite ibintu byinshi byo kwiga byo gukora. Guhagarika ama operation nk'ariya ya Amerika bakayapfubya no bakita ibihangange, cyangwa se bakaba banashimuta n'undi mu perezida ushyigikiwe na Amerika, nabo ku ruhande rwabo bikaba kimwe. Bakenewe kwinjira muri dili nk'izi ngizi. No bitari ibyo ngibyo rwose Amerika bakomeza bakubita kanyafu. Nabonye Abarusiya babyamaganye, Abantuza babyamaganye, Abashinwa babyamaganye, ibihugu byinshi byabyamaganye, ariko ntacyo byigeze bitanga, nta nicyo biteze no gutanga. Byararangiye nyine, ubwo yarangije kwinjira mu menyo y'agaca, byararangiye. Ibihugu byose birimo gusakuza, ariko ntacyo biri buze kuyote, ntacyo biri buze gutanga. Ubwo ro BRICS ikuriwe n'Uburusiya n'Ubushinwa na za Brazil, nibareba icyo gukora, naho bitari ibyo ngibyo rwose. Ya pusi yari yaranyagiwe dabanza, ya ntare yari yaranyagiwe igahinduka ipusi, banza yongeye kugira gute, yumutse yagize gute. Biteganyijwe yuko rero uriya Maduro ari buze uriya Nicolas Maduro, perezida wahoze ari perezida wa Venezuela, isaha nyine aragezwa, baramugeza imbere y'ubutabera nyine ku masaha yo muri Amerika iriya. Noneho rero murebe Maduro baramushinja gucuruza ibiyobyabwenge. Noneho kariya kagaburo ka mu karere k'ibiyaga bigari Kagome, we baramushinja kwica miliyoni 20. Nabo nababwiye ati regime igiye guhinduka, ubutegetsi bw'akarere k'ibiyaga bigari bugiye guhinduka. Hari ifoto nabonye yasohotse ku kinyamakuru kimwe. Iyo foto yari iriho Kagome, yari iriho Museveni, yari iriho Kagome, yari iriho Museveni, yari iriho uriya mudamu muri Tanzania ndetse na Ruto. Noneho iyo foto hejuru handitse ngo aba baperezida bo mu karere k'ibiyaga bigari bamaje kwica amamiliyoni y'abaturage b'inzirakarengane. Ngo Trump yabivuze. Sinigeze mbona disikuru ya Trump abivuga, byonde birashoboka niba hari uwayumvise yaza kwinyoherereza, cyangwa se niba kuri X Trump akunda gupostinga cyane, ariko nge sinigeze mbibona. Gusa kuri icyo kinyamakuru nabibonye, sinzi impamvu nta kabitsa ku kantu rwose. Ifoto ahantu hariho Kagome, hariho Museveni, hariho Ruto na Madame Sumia uyu wa Tanzania, arimo kuvuga ati aba baperezida mu karere k'ibiyaga bigari bamaje kwica, tirorazima bahagarikwe nabo. Murumva yuko rero ibya Kagome ntibyoroshye, kandi Kagome kumufata ntabwo bisaba imbaraga nk'izo bakoresheje kurekanira, ariko hari abantu bari kubigereranya n'ibintu bidakwiye kugereranwa. Ndabyibutsa yuko hari amasezerano yasinwe hagati y'u Rwanda na Amerika muri 2020 mu kwezi kwa gatanu. Ari amasezerano ahereza uburenganzira, ahereza igisirikare cya Amerika uburenganzira bwo kwinjira mu Rwanda, bagakora ibyo bashaka, bagasubirayo ntaho babajije. Ayo masezerano araranditse.
nta gusaka nta rwabaje ati mwishe bande mwagize gute reka ayo masezerano arahari aranditse ari kiriya. Ubwo rero Amerika ishobora kuvuga ati turakoresha ya masezerano dufitanye tugende tumufata reka da hariya ntaro Kagome ni nk'urushishi rwose. Gusa nyine Kagome bakwiye gutoragura na basumbirigi wundi biraka bose bakarundarunda n'umuzukuru wa Ngurube bose bagatorera bakajya kujugunya mu ngarani imwe iriya mu ntuze muri Amerika Guantanamo akora bajya kubafungira. Kubera ko n'ubundi ukuzirwa koroka Gonyori gusa ugasiga zumbirigi cyangwa uretse ko nyine twata ko tubagurukana nyine dutoragura amabuye tu ntabwo badukira nanone nubwo babasiga ntacyo okay. Ariko ikibazo ntabwo ari ntuze, ikibazo dufite ntabwo ari Kagonyori gusa, dufite ikibazo cya systeme y'agatsiko, leta ya shitani irya abantu ari bazima igisenya ikagira gute ikanywa amaraso ikagurisha ingingo. Dufite ikibazo kiriya systeme kigomba kuvaho yose ikaranduka burundu ikagenda. Ababaye abiyisa abagenerali abiyisa abakoloneli abiyisa abaki bose ku mapeti yose biyambitse ndahamya neza ko nta mwere urimo. Dushize abanyarwanda hariya ugafata n'abari abagenerali n'abakoloneli n'abaki bose n'aba major ukabashyira hariya ukababwira ati banyarwanda mutubwire hariya umwere ninde, ntibishoboka. Urugero rworoshye byonyine Padiri Thomas yigeze akora ikiganiro asa nkaho ari gushima uriya mugabo niba ari ntamuhoranye bamaje kumugira umuntu uze wa polisi bazi komantere uburyo zamutukaga ni umwicanyi kandi koko nyine uwakugiriye neza yagiriye nabi kanaka yaramwiciye yaramwambuye yatwaye imitungo ye mu bintu by'amaherero. Ubwo ira systeme y'agatsiko k'amabandi bare yabicanyi riraza imiranduke uko byagenda kose banyarwandakazi. Ubwo rero Kagome kumushimuta ntabwo bisaba operation nk'izo bakoreye uriya mugabo niko reka rwose pe bafite amasezerano yonyine y'Amerika ishobora kuyakoresha ikazi gakoramo intuze kajya gutiriye rwose mu buryo nk'ubwo guhumbya. Kandi niko bigiye kugenda nyine kuko mu ijambo rya Rubio yarabyivugiye yaravuze ati n'abandi murebereho ntabwo Trump ari gukina game z'ubwana bwabona ubwuma yindi game ganira n'inkotanyi yani nkona babwiye ati inkotanyi zimeze nk'abana mu mitwe icyo mwumvikanye si cyo mukora kudahagarara ku ijambo bakagira ngo nibo bagabo no bakavuga amadiskuru y'amafuti aterekeranye n'ibiri kuvugwa aterekeranye n'ingingo kugira ngo barangaze abantu gusa. Rubio yababwiye ati no President Trump ntabwo ari gukina diri z'ubwana ntabwo ari kuzikina rwose. Hari ifoto nabonye Kagonyori yihishe muri Nigeria bari bamwicaje ku gasonga bugari rwose hagaragara agatwe gusa ngo ahubwo se nyifitira ndaza kugira ndaza kora buryo sinayibahereza. Ubwo rero Kagonyori yari hariya muri Nigeria kwa Tinubu niba ari Tinubu wabyanditse ku rukuta rwiwe nta nubwo n'urukuta rw'officiel officiel ya leta ahubwo Kagome mu cugata barahungiye kwa Tinubu kuko ahantu nabonye yicaye ari mu mwobo kugenda ashobora kugaragara cyakora agaragara uturineti tuno turineti gusa n'akagahanga ko hejuru niko konyene kagaragara. Bamwicaje rwose bagiye ngo yicaye mu isekuru umuntu muremure nkuri umuntu muremure nkuri ya kabisa ari nkanjye bakavuga ati wenda Valentine mugufi tu nebyibira aho ngaho nyine wenda imeza n'indende yamusumbye ariko gasongo agaragara rinete gusa ameze nk'arimo bamufoto ariko wagira ngo arimo kuyihisha. Ubwo rero kuri iyo foto nabonye uriya ntuze Tinubu yari yicaranye isahani y'ibiryo ariko bisa nkaho yarangije kubirya byarangiye. Isahani ya Tinubu yari safi yari yogeje banza yanariye akanakozaho n'ururimi agakomba simbizi ntabyo nigeze mbona da. Ariko noneho isahani ya Kagome yari cyuzuyeho intuze yari cyuzuyeho umuceri inyama ibintu by'ibishyimbo bivangavanze biri aho ngaho nyine. Urumva rero
Kagome nta peta gifite yo kurya, byararangiye. Ino siko yamenyereye kurya nyine amaraso, yamenyereye kunywa amaraso y'abakongomani no kurya inyama, akababona bagiye kubimurutsa. Ibino biryo bisanzwe Kagome ntabyo yaramenyereye, reka da. Tuzamukora nkabyo ndi bajya bakora ngo Idi Amin Dada ngo yari inyama y'umugore we, ngari mbise akayifataga akayitambira akayimira bungure. Kandi koko mwe mwotanye mwebwe ntago tubabeshyera pe. Hari umukobwa wigeze ubivuga ati yakoze kwa Munangagwa, ntarya ni Munangagwa wonde wa Binagwaho, Agnes Binagwaho wari ministry, Binagwaho ni president wa Zimbabwe sorry. Rero uwo mukobwa aravuga ati twari dufite umuvure twuzuzagamwe amaraso muri buki kiganiro cya cyuma kwishema. Amaraso nyine yo gutekera sebuja akarujya kuyawo. Binangagwa yari umuganga n'umudokiteri, yarabize uburyo batunganya amaraso akaba neza bakayanywa. Akayaheza sebuja akayanywa amaraso y'abantu. Uwo mukobwa ubwo yabyivugiye. Nuko rero bihagaze bakunda musika Boss Empire. Ubwo nabonye Kagome na peti ntakigira. Kuko no gufata foke reka da. Wabonaga nyine ari kujugumira, ari kwihisha, byamurenze, icyuya cyamurenze, ibintu byamucanze. Ufite Kagome yagiye pe. Byo rwose abagishidikanya ibyo birabareba, uriya we yagiye pe. Yagiye kandi byarangiye. Kubera ko nta mahitamo afite, Kisekedi yamaje kumuboha. Ahangaha rero hari umukunzi wa musika Boss Empire twakundaga kuganira. No twize tuganira kuri message, musaba ko yazaduye ikiganiro arabyanga. Noneho rero yarimo kumbwira bya bintu ngo bya Bill Clinton Foundation. Uburyo kizi bishobora kuzagira ingaruka zitari nziza kuri urugamba turimo kurwana. Biriya bintu byabo akavuga ati biriya bintu bifite imbaraga bya Bill Clinton, biriya bifondasiyo byabo biri mu Rwanda, biri hirya no hino ku isi. No, biriya bintu ntabwo bikora muvandimwe. Abari gushakisha nyine impamvu yo gutuma urugamba rutinda, kandi koko birashoboka. Ariko burya ufite inkota uyifashe ikirindi, nyiri inkota nuyifashe ikirindi, naho uyifashe ubu mu bugi iramubaga. Nyiri inkota nuyifashe. Ubwo Trump n'uri ku butegetsi ntacyo yashaka gukora, nta birinduye mugenzi we wo muri Venezuela se tureba. Ni uteramuze ku butegetsi, inkota ni uyifite ikirindi. Undi usigaye wazaza gufata ubugi azamukata. Ubwo burenganzira bufite kuko n'ufite ikirindi nyine. Ibyo rero byo kuzana ibintu bya fondasiyo ngo bizatuma no bavandimwe ibyo bintu mujye mubyirinda, ntago ari byiza. Ni nkajya n'iby'inkota nyine dufite ubwirinzi, dufite igisirikare cyahehe cya gisirikare kidahembwa, gisirikare kitarya, gisirikare kirirwa mu maganya, mwirirwa mwabagize abacancuro, mwabagize abacakara, mufite ibiki? Aba ari ugukabya biriya. Ntabwo dufite ubwirinzi buhe? Ntabwo reka ubwirinzi murabuzi mwebwe. Ko mana yanjye we. Ababivuga rero gutyo rero nukuzana ntimukajye mutera ubwoba abantu butari ngombwa rwose. Ntimukajye mutera ubwoba abantu butari ngombwa rwose pe. Nk'ibyo nge ntabwo bijya bimfata rwose. Ntabwo mbashaka kujya in deep yabyo. Kubera ko mba numva na analize nziza, ariko nanone igamije abantu kudekura, navuga reka mbivuge kudekuraja. Kubera ko n'ubundi twashatse kurwana twarwanisha n'amabuye kandi ntibyaduhagarika. Na Trump yabishatse kubikora azabikora, kandi azanabikora already, ahubwo azanabikora. Nabonye abantu bo kumuhora Robert batamaje gukandagira muri Kongo se, bamanutse baje mu baraba Robert bamaje kuza, wa muntu uzigiye kuza. Noneho rero bakunze musika Boss Empire, mwabonye ko Kisekedi yakoze amahitamo meza kwiyegereza Amerika, ko twari kwiyegereza Uburusiya nkuko twabimusabaga. Mwabonye ko Kisekedi yagize amahitamo meza. Noneho mwibaze Kisekedi yakijya ku ruhande rw'Uburusiya, noneho Kagome we agata profit agatajya ku ruhande rwa Amerika, iyi sabye ariko bimeze bite? Tubwizanye ukuri. Kagome wari usanganwe n'Abanyamerika, ikintu yari gukora ni ukubabwira ati noneho cya gihugu cyose ndakibahereza ntimugire ikibazo. Ndavuga igihugu cya Kongo, cy'u Rwanda nta kintu kirimo rwose. Cy'u Rwanda nta kintu kirimo, n'ibyari birimo inkotanyi zabitege umwaka birigendera, banza byarahungiye mu bindi bihugu. Nabatera mwaka inkotanyi cyane.
ubwo murabona ko Tshisekedi yagize amahitamo meza, yagize amahitamo meza. Abamutukaga, abamusebyaga, abanyamerika nta kintu bamaze, abo bakina ibiki ntacyo bamaze, ntibadukosoye se. Naho dutekereze iyo Tshisekedi kijya ku Murusiya hari kuba iki, isaha hari kuba hari gucura iki, ibintu byari kuba bihagaze bite, Kongo ari kuba iri barikanize tayari kabisa, byararangiye. Maramabwa ati Tshisekedi Imana yo mu ijuru yamuhaye gushishoza, Imana yo mu ijuru yamuhaye gushishoza. Nuko rero bakunze musika Boss Empire, bashimire mubwe twabanye kuva ku munota wa mbere kugeza kuri uyu munota wa nyuma. Mudushyigikire mukanda subscribe, like, share, commentaire, kandi intsinzi ni yacu, intsinzi ni yacu. Ya nkota navugaga ifitwe na Trump, natwe turayifite, niko tuyifite ikirindi, nitwe tuyifite ikirindi. Inkotanyi tuzazikatenisha gukora mu bugi. Nimujye rero mwihibe, no, ibintu bimeze neza cyane. Kagome yahungiye kwa Tinubu, nabonye arimo guhengeza aho bamwicaje mu isekuru rwose, no kurya byamunaniye. Tinubu we Gasanike nabonye yari yarangije kurya, Gasanike agakize ku ruhande. Urumva rero byamurangiranye, ubwo atangiye kugenda simbagurika ajya kugisha inama. Biba byarangiye kuko ba president ba kera. Tinubu banza ari uri kuyobora isahada, ariko nawe ni wa kera niyo yayo. Sinibaza ko musaza gifite ibitekerezo. Okay. Bashimire cyane rero turi kumwe. Le message est clair. Vous avez un homme qui aime jouer à des petits jeux, comme il y en a beaucoup dans le monde, qui va inviter l'Iran dans son pays, qui va confisquer des infrastructures pétrolières américaines, qui va inonder notre pays avec des criminels, qui va prendre des Américains en otage et qui va tenter de les instrumentaliser comme il l'a fait avec l'administration Biden. Des gens qui jouent à des petits jeux et qui pensent que rien ne leur arrivera. Mais nous avons maintenant un président, le 47e, qui ne joue pas à ce genre de petits jeux. Lorsqu'il vous dit qu'il va agir et qu'il va régler les problèmes, il va le faire. Il va le faire et il agit. Cela fait 14, 15 ans que je suis dans cette branche. Et que nous disons nous allons faire ceci, cela, mais maintenant nous avons un président qui agit. Et je crois qu'il y a beaucoup de gens qui commencent à le comprendre. C'est comme ça que nous allons travailler et les gens doivent le comprendre. Ce n'est pas un président qui parle, qui fait des conférences de presse et qui écrit des lettres. Si le président dit qu'il est sérieux, eh bien prenez-le au sérieux. Tout cela était une menace directe pour la sécurité nationale des États-Unis. Ce président est un président de la paix. Maduro a eu plusieurs opportunités et plusieurs voies de sortie. Et il pourrait vivre à un autre endroit dans de très bonnes conditions. Il a choisi de jouer au dur. Voilà le résultat ce matin. Le message pour le monde, c'est que... Et le suivant, le président ne cherche pas à se quereller avec tout le monde. Nous sommes prêts à parler avec tout le monde. Mais ne jouez pas des petits jeux avec nous. Ne nous prenez pas pour des idiots. Ne prenez pas ce président pour un idiot, parce que sinon ça va mal terminer pour vous. Et j'espère que la leçon a été retenue hier et qu'elle portera.